Aneti yagiye yirukanka ajya kuzana ayo mata, ariko aho twari turi twe nk'abanyamakuru, yaduciyeho yambaye agapfukamunwa k'umukara ndetse yambaye n'ingofero yihishe mu maso ku buryo utabasha kumumenya. Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Joyeuse wa Dr M Official, ndabasuhuje cyane aho muri mwese, nizere ko mumeze neza. Buri ikintu cya mbere kuri iyi si ni ukuba ufite amahoro, wishimye, unezerewe, ubundi ubuzima bugakomeza. Niko ku isi bimera, kandi iyo Imana yakugaburiye ugomba kwishima, iyo Imana yaguhaye icyo gukora ugomba kubishima. Nizere ko aho muri mwese mumeze neza. Ikintu nabibutsa no gukanda subscribe tukazamura iyi channel. Ni ukuri ndabibasabye mbinginze, mbasaba ko umuntu wese y'iki kiganiro utarakanda subscribe, ni ukuri kanda subscribe, hanyuma udutere niyo nkunga tubasaba, nta yindi nkunga tubasaba pe. Inkunga ni subscribe. So uyu munsi dufite breaking news. Navuze ko nzamura mba updatinga umunsi ku wundi. Uyu munsi dufite breaking news. Uwitwa Gafaranga akaba ari mu rukiko ubu kano kanya. Ahangandi nkaba ndi ku rukiko ahari kubera iburanisha mu mizi ry'uwitwa Gafaranga, ariko hari udushya twahabereye. Murabizi ko tuba tugomba kubagezaho amakuru ku gihe, ndetse mukamenya uwo mukunda ari we Gafaranga na Aneti ni abantu mukunda cyane, ni abantu mwakunze cyane. So tuba tugomba kubahereza updates by update, cyangwa se amakuru ku makuru y'ibyo mukwiriye kuba mwabamenyaho. So uyu munsi rero ibyaranze urukiko, ibyaranze urubanza rwa Gafaranga, Aneti ubwo yahageze mu gitondo cya kare mu masaa moya, kuko urubanza rutangiye mu kanya mu masaa yine. Aneti rero yahageze mu masaa moya, abonana na Gafaranga. Gafaranga amusaba ko yamuzanira amata yo kunywa. Aneti yagiye yirukanka ajya kuzana ayo mata, ariko aho twari turi twe nk'abanyamakuru, yaduciyeho yambaye agapfukamunwa k'umukara ndetse yambaye n'ingofero yihishe mu maso ku buryo utabasha kumumenya, ngira ngo muri kubibona kuri screen hejuru. So Gafaranga rero yamutumye ayo mata, kuko urumva muri gereza nta mata abamo, muri gereza ni mu igororero. So yamutumye ayo mata kugira ngo byibura anywe ku kintu kivuye mu gihugu, cyangwa se kivuye ku mugore we ari we Aneti Murava. So mu kugenda kwa Aneti rero yagiye yihishahisha, yagiye ubona afite isoni nyinshi cyane, yasohotse mbese ameze nk'ufite ikimwaro. Ngira ngo birababaza cyane kuba ufite umugabo wawe afunzwe, noneho bivugwa ko ari wowe wamufungishije. Ngira ngo ni ipfunwe rikomeye cyane, ndetse kuba wabuza umugabo wawe kureba umwana ukiri muto, ukiri mu mezi. Ngira ngo ni ibintu bibabaje cyane. Gafaranga yarahurikiye cyane, ni ibintu byamubabaje cyane Gafaranga. Ariko ni ibintu bibaho ku isi, niko bigenda. Ubuzima nyine nizenguruka. Icya mbere ni ukumenya kubana n'abandi neza, ukamenya kubana n'abandi amahoro, kuko iby'isi byo nizenguruka, ni gatebe gatoki. So Gafaranga rero yari mu gahinda kenshi kuko bamubujije kureba ku mwana we. Yavuganye na Aneti, ariko yagiye kureba umwana. Abashinzwe umutekano cyangwa se abashinzwe igororero bamubuza kuba yareba umwana we. Ni ikintu kibabaje cyane kuba ufite umwana w'amezi, ariko uwo mwana akaba atagomba kubona ku rukundo rwa se. Ni ibintu nyine biba bitari byiza pe. So Aneti Murava yagarutse yazanye, nabwo agenda yihishahisha, ndetse twashatse no kumuvugisha aranga, mbese amera nk'utatwitayeho bitewe na stress yifitiye mu mutwe. Ikindi cyakurikiyeho nuko urubanza rugitangira, Gafaranga yamanitse akaboko hejuru, asaba urukiko ko hari icyo yavuga. Urukiko, inteko iburanisha
imuha uburenganzira bwo kugira icyo avuga. Arahaguruka aravuga ati urubanza rwanjye bitewe n'impamvu runaka zanjye ntabwo nifuza ko urubanza rwanjye ruba mu ruhame. Urubanza rwahise ruba mu muhezo, ndetse ikindi kintu cyabayemo cy'agashya ni uko na Annette Murava bamwangiye kuba yaguma muri urwo rubanza ngo arwumve. Ni ukuvuga ngo umucamanza yahise avuga ati nubwo uri umugore we ariko nawe ntiwemerewe, mu gihe umugabo wawe wasabye ko akeneye kuburanira mu muherezo, amategeko arabimwemerera cyane ko nta muntu wundi uba ukwiriye kumva iby'urubanza rwe, dore ko iby'urubanza bwe ari ibintu biri tambalale cyangwa se ari ibintu biri ku gasi. Abantu bose baba bifuza kuba bagira ute babikoraho inkuru, kuko ari inkuru abanyarwanda baba bakeneye kureba cyane. So Gafaranga yakomeje aburana, umugore urumva bamusohora ababaye, bamusohora ari kurira. Annette yarize, asohoka nyine yihanagura ngo ko atumvisha urubanza rw'umugabo we. Gusa nyine ariko najya no kumusura kuri gereza azamubwira uko urubanza rwagenze, n'ubundi ntacyo biba bitwaye. Gusa hagumyemo abametere be uko ari babiri, bahagumyemo kuko bo babyemererwa n'itegeko ko uburana agomba kuba afite abamwunganira, naho byaba ari mu muhezo abamwunganira bagomba kuba bahari. So abametere be bo bagumyemo, ariko umugore wa Gafaranga baramusohora, ndetse bamusohora nabi ku buryo yageze naho ababara cyane ararira. So nyuma nibwo Annette Murava yatangiye kwitotomba, aravuga ati kubera iki bansohoye, nyine agenda mbese afite ikimwaro n'amarira menshi cyane, ndetse yahise yitahira bitewe n'agahinda yari afite. Yahise abona ko nta muntu umwitayeho cyangwa se nta mucamanza umwitayeho, ku buryo ni ibintu bibabaza cyane, ubu ngubu nibwo bari kwicuza, avuga ati umugabo wanjye ubu koko umwana azamubona ate, kandi no muri gereza ntabwo biba byemewe kujyanayo umwana kuko umwana yagiraho ikibazo. Ni ibintu nyine bibabaje cyane kuba warabyaye umwana wawe ntubashe kuba wamwereka umugabo wawe, n'umugabo ntabashe kuba yamubona. So ayo niyo makuru yaragezweho muri kano kanya. Ngira ngo icyo navuga nababwira ati mukande subscribe aho hasi, ntago twize mu magambo, ni ukubaha update by update, ndetse nzi neza ko mukanda subscribe mukanasharinga kugira ngo iyi channel yacu tuyizamure, iyi channel yanyu. Iyi ni channel y'abanyarwanda, iyi ni channel y'abakunda umuryango wa Dr M na Joyeuse. Ndagira ngo mbashimire cyane kuba kan subscribe. Ngira ngo iki navuga ni Imana yo mu ijuru ibamera umugisha utagabanije, kuko muri abagaciro cyane. Gusa ndakomeza nkurikirane iby'iyi nkuru, ngende mbaha amakuru ku makuru uko bimeze ndetse naho bihagaze. Murakoze cyane, nakagaruka hasta la vista, ciao ciao.